Ese dasindwa. Ubundi wa mugane ratukizica umuntu nta ukimenye. Dufotore hano umwami. Ubu wasanga kakaguru ndwa yarabavuna muheto wa. Abo zibwawe ubwo suburuzi. Uburozi. Ariko fi reka turebe. Wewe ubu ni uroso no kuri kwimana. Shafia, Arahamereza ngo ujyane nyanyagize maze ahantu telefone wazitwaye yaciye kuko wayo wazitwaye n'umuntu w'inshuti yanjye urumwe nyine nari imazi telefone ukuntu bazibye n'umuntu w'inshuti yanjye nahaye icumbi muhaye icumbi araziba ariko aho yaciye nari imazi nafashe ka gafu umupfumu yampaye imva ku meza ngenda nyanyagiza nagenda no mu nzira namukurikiranye urumva ikintu cyamubaje sha inyana y'imbwa y'umupfumu imi minsi itatu umunsi wa mbere ndatagira avuga ati sha urazizana tu uwa kabiri nabwo birarangira uwa gatatu nahise mvuga ati sha tangira kugira icyizere umupolisi w'inshuti yanjye ndamamagara umupolisi w'inshuti yanjye naho yatuzi n'ibindi uri ishumi yanjye mbabara umfashe njyewe njye kureba inyana y'imbwa yanjye ubwo se aramuhaye angahe nanamuhaye ibihumbi mirongo itatu umupolisi yari umwafani w'inshuti yanjye abangumvise abapolisi tuba turagiye kuri uwo mupfumu umupfumu tumuzirika amaguru n'amaboko bamwambika amapingu amaguru n'amaboko noneho umupfumu ndavuga ati rero wa mupfumu nutama amafaranga yanjye baragufunga yari yanze kuyama yanga kuyama ntibizwabanjuranarira neza urisaza neza ikibuno hasi kurira gusa ndabizi ubwo wararize ahubwo ko nafashe amaguru nkasiribanga nk'umwana ndangije kandi ibintu mirongo itatu bya kiragiye byari byinshi reka nikera ndangije umupfumu baramuterura bajugunya muri pandagari bajugunye muri pandagari umupfumu abona ni ibintu biri seri ati tugende nyabahereze ndavuga ati oya ntabwo akiri mirongo itatu wansararishije wanatwandira n'ibimwira birazi urama senkani yamaye se senkani yari yamaye uwo muntu wari ucumbikiye yari umugore yari umugabo yari umusore umusore ugacumbikira umusore nawe uri umusore uya wagambirwa uyobewe yuko nabaga iwacu nabaga iwacu umbanza unyuma wakimanyu hoya nase papa we rabinyumvira we akubona akazoga atarakagura yaje ari umwana yari umwana namutoraguye mu kimicanga yari umwana akuba telefoni mani ibanza unyuma namutoraguye mu kimicanga umwamba wagira ngo ari bungurire nibura na fanta umwanya wanjye arimo arameze akarya kana yari umwana noneho umwana aturutse icyangugu ariko ari abana babiri umwe atwarwa n'umwe nanjye ntwara umwe ndavuga ati uyu mwana ngiye kumujyana iwacu aryame hari nijoro noneho tuzahamagara papa w'iwaza mutwari kuko papa yari umuyobozi inyamasheke kandi inyamasheke akaba ari iwacu noneho ndavuga ati uyu ni umwana w'iwacu mwese ndanga gufasha umwana w'iwacu kugira ngo bigende gute rero we yaraje ahamara igihe kinini cyane isi yaranze kuza kumufata arinda habera umugabo noneho ariko yiga ibintu byo ni ukuri kw'imana yiga ibintu byo kunywa urumogi
yize ibintu byo kunywa urumogi nahita amugati rero twebwe iwacu ntabwo tunywa urumogi ntabwo abivamo cyaho umwana ese agenda ajya kwiga gukora amasambusa yayindi y'ibiraha nimba ari ibiraha ntoryi yayandi y'amasambusa zibewe nyine ukunda amasambusa z'ibiraha That's the name of the show. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. Wato tangira akazi mwana ibi ngibi nako yarangiye umuntu agiye gukora ibira kandi yabaga ku mustari oya ahubwo yamaze kunyumba telefone wabonye igishora itajya kugisenya akuna wegeye wari uwasi eh wowe aramuremeye eh naramuremeye se ko nagiye kumurogesha nagiye kumurogesha ruko namuremeye nakavura muheto ntabwo utazasera igikombe ntabwo utazasera imbwa nsera igikombe zo ni nyinshi na nzovu naramuseheye Keretsiza bwagura dahari. Keretsiza bwagura nahari. Yogere kubiye kunyinyi. Kiniko sari ne byatumyunyanga. Ubugambo rwaje kunyabantu kandi kubakora muri kati biragora. Kwa tujye kwa za bana seka. Umaze kugiye kutangira. Kugi uyu cameraman yari kugiye kutufuka. Sibyo cameraman. I'm going to go to the house.
Nawe ubu ni wabishobora neza. Neze. Ayo ngo fisi ni wa kwita ariko se. Umugabo se ujya hejo umugabo. Moreza. Aze fi koko. Ariko gukubita turuke ni wabishobora. Wese ubu uhagaze wabishobora. Wowe warongora wicaye ukabishobora. Wowe muhagaze wabibaye. Keretse umukobwa we yicaye. Muhagaze wowe wabibaye. Umufashe nka gutya bigari. Wagigira gutya. Dore umukobwa ajya kumurya kandi ntangaza gahita ari hano ku mundi gira gutya. Akige no tse. Ayamba bitwa yo. Iturite ngo yajambo umukobwa ngo nabaruke mu. Mupamwese. Dano mumbwizukuri nakabanga nanunyibira kabanga